Nshuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tere ntambwe muhinzi nk'uko bimenyereye aya ni amasaha meza ni amasaha y'ishuri. Kuri uyu munsi rero tugiye kwiga ku isomo rishya. Usanzwe najyaga mbakopeza iyo tugiye gutangira ariko kuri uyu munsi biragoye. Kuri uyu munsi tugiye kuganira ku gihingwa igihingwa kitamenyereye hano mu Rwanda kimenyereye mu bihugu byo hanze ariko hano kirahahingwa ni igihingwa cyitwa chia seed. Ese chia seed ni iki? Turaza kubisobanukirwa neza mu kiganiro tugiye kuganira kuri uyu munsi. Turasobanukirwa neza ubuhinzi bwabyo uko bukorwa. Ukorwa buti ni igihingwa gishobora kuba mu misozi miremire ni igihingwa gihingwa mu bigishanga ese ni igihingwa gishobora kuba ahantu hari amabuye ubutaka buseseka n'ibindi byose ikiganiro cy'umunsi nicyo tugiye kugaruka ku gihingwa nakubwiye cyitwa chia seed turasobanukirwa neza uko kimera dusobanukirwe neza ese gishobora kugira uwo giteza imbere ibyo byose n'ibindi bibaza turajya gusoza ikiganiro wabisubijwe ikiganiro cy'umunsi ni tari ntambwe muhinzi ngende Eric Kajeje icyo usabwaho ni kimwe nko kubimenyereye nuko utava imbere ya televiziyo ya televiziyo y'u Rwanda kugira ngo tubane mu kiganiro cy'umunsi tuguhaye ikaze. Mwaho neza muhinzi. Mwaho. Makoreye mese. Ni meza. Utangira utwibwira tubwe n'ibyo umukora. Nitwa mushiki wabo Marita. Mushiki wabo Marita. Marita bimeze bite ko mbona baravuga mbere ngo nta nyinyi. Ko mbona nta nyinyi uriho. Nta nyinyi nta kibazo gihari. Amasaha yakuze. Hanyuma uri umuhinzi ukaba uri umuhinzi umaze imyaka ingahe mu buhinzi atari ukuvuga chia seed mu buhinzi busanzwe ubundi maze imyaka nka 18 nka 18 usetse nkaho ushobora kubeshya ntabwo mbeshya nabanje kurerwaho nyine imyaka nka 18 chia seed zizo wayimenye ryari urabona chia seed yo ni igihingwa kitaramara igihe kinini naho iyi sezoni ya gatatu turi guhinga yego tumaze gusarura seze ebyiri yego mbere twari tutarabyumva neza tudahinga ntabwo twahinze nyinshi twahinze duke tudatwaye imbaraga kugira ngo tubanze turebe ibyayo mwashyizemo akaboko kamwe ngo mbanze murebe ko hari ibivamo nyine niba hagende kuki kugira iyo myumvire bwa mbere ukavuga ati reka mbanze nanagerageze byo wabitewe n'iki hari abantu badufasha mu mikorere nyine no mu myumvire abagoronome barimo muri iki cyanya nibo bayizanye barayidushishikariza bayitwereka nta muntu urayihinga baduha na duke two kubanza guhinga kugira ngo turebe ko yere naha ko yagira umusaruro duhinzeho utwo duke tubona irera ahubwo kurusha n'ibindi byose umuntu arebye umurima ashobora kugira ngo muhinzi ntabwo mwahinze ni inyabarasanya zirimo cyangwa ibishokoro umurima wararaye mwebwe mukibona bwa mbere ntimwabonaga ari muvuga ati batuzaniye ibyatsi byo gutera nyine wakibonye gute icyo gihingwa kugira ngo utaranatangira kugihinga aho wabonaga abandi bagihinze wakibona gute ubundi njye nabonaga bitangirira no mu murima nabonaga ari ibintu bidafite akamaro by'ibigunda nk'ibindi ugiye kugitera byagusabye izihe mbaraga wateguye umurima gute kugira ngo utangire kuko uhinga cya gihingwa urumva kuko nari ntarabyumva nahinze umurima uciriritse ujyanye n'imbaraga zanjye numvaga nta n'umukozi nashyira muri ibi ko nabonaga nta muntu atabisarura ngo yuzuze n'ikiro ndakora nikorera n'imbaraga zanjye n'umugabo turafatanye umurima turawuhinga dushyiramo ifumbire dushoboye kuko ari moto turatera bigunda birakura nk'uko tubibona ari ibigunda tubigaye ariko goronome akatuba hafi akavuga ati nyamara hari igihe muzaseka nuko turabagara aturi hafi ntitwari tuzi n'uko bikorerwa aratwerekera turabagara twari twahinze ari 9 ifumbire wateye wakoresheje iyihe ifumbire y'imborera mvaruganda ntabwo bayishyiramo kuko batwigishije niko babigishije sezo ya mbere sezo ya kabiri urahinga n'iyi ya gatatu kubera icyo bakomeje guhinga muri izo ari 9 nabonye havamo umusaruro mwinshi kuko ahantu nakuraga imbege aho hantu muri ari 9 nahakuraga imbege 9 z'ibishyimbo ntizigeze zirenga nubwo nabaga nafumbiye ariko havuye ibiro birenze 80 bya chesiri kuri ari 9 yego bituma bigutera ishyaka mbona byera ahubwo kurusha n'ibindi bihingwa nari narahinze kera
nyine ubikurikirana gute duhere handi hasi hanje umuhinzi simbizi ngiye gutangira bushya nzategura amabimba nzasanza wateguye gute uratabira ariko ntagara amabimba babyita urukanda nkuko batabirira ibinyobwa hanyuma ukaza urukanda niriya ntabiri irambitse idahagaze kabijya kwitiranwa n'igikamba biburiye oya biburiye no gutabira urukanda abanyarwanda barabiza yego amara gutabira urwo rukanda amara gutabira ukashyira ifumbire mu murima ugaca ibyobo nk'ujya gutera ibigori inaha tubyita ngo ni ibisoro uci ibisoro yego ugashyiramo ifumbire muri bya bisoro ukarenzaho agataka ifumbire ugashyiraho nk'ingano iki urugero nk'ahangaha kurushya urayo rugashyiramo ntabwo bitwara ifumbire irenze cyane ariko niyo yaba nyinshi ntiyabyica hanyuma ukarenzaho agataka ku ifumbire ukazana utubuto ugatera byerera amezi angahe nyuma y'amezi angahe ubundi y'amezi atatu ashize biba byatangiye kuma ukwezi kwa kane kujyamo hagiyemo no gusarura no kuzitunganya ubwo no kugurisha biba byaraziye twatangiye mvuga niko mbona nta nyinyi uriho ariko nkaba mbona utangiye kugenda umwenyura buriya ni agafaranga ka CS ndiho ndabibonaurankora ahantu ubwo ngubwo reka tugushimire cyane rero twizere ko kuri ayo matunda yaseze ebyiri zarangiye buriya bitashize ntabwo byashize ntabwo byashize twarizigamye twaroroye ibintu ukomeje kurikizaho zabateje imbere ni igiki zafashije mu buzima bwanyu bwa buri munsi nk'aho ngaho muri sezo ya mbere nubwo zari nke ariko ibiro biba bigeze muri 80 n'ubundi usanzwe uriho ibyo ngibyo ari agashya ntabwo byaba ari kimwe gusigira twakuyemo inka turoroye sezo imwe ya mbere wabashije kwiteza imbere ku buryo ugera ku rwego rwo kugura inka CSD isoko rirahari se cyangwa byagenze bite kugira nyine umuntu isoko turarifite aba baduhaye imbuto nibo baduha isoko ubundi twebwe uko tubibona iyo baduhaye imbuto n'ubundi isoko tuba turyizeye sezo imwe ubasha kugura imodoka iyi sezo ya kabiri rero yo turacyagurisha ariko amafaranga araboneka twishyura neza reka rwose nabyo bizaze ubwo ni imodoka nigezweho ubwo nizo nzozi reka tugushimire cyane yo mari murakoze cyane murakoze namwe witegereje neza cyangwa ugakurikirana mu murima ushobora kugira ngo ni ikigunda cyangwa se inyabarasanya umwenya cyangwa se ibindi byatsi byimejeje nk'uko n'umuhinzi wacu yabitubwiye agitangira kukibona mbere yagize ngo ni ibyatsi bisanzwe niko kigaragara ushobora gukurikirana umurima ukagira ngo umurima wararajwe nyamara ni igihingwa twabonye ko ari igihingwa kandi gishobora kugira uwo giteza imbere nk'uko yabitubwiye muri sezo imwe yamaze kugura inka ariko tugiye gukomeza tuganire na agoronome Ntambara Godard aradusobanura neza kuri iki gihingwa uburyo gihingwa ese ni agace kose gishobora guhingwamo gishobora kwihanganira ikirere n'ibindi byose wibaza turajya gusoza ikiganiro bamaze kubisobanukirwa ikiganiro cyo kiracyari tari intambwe muhinzi genda cyari erika jeje dukomeze tubane iyo uganira ku gihingwa cya CSD ubundi CSD ni iki abantu benshi bashobora no kuba batamenyereye icyo gihingwa ni igihingwa kitamenyerewe ni igihingwa giteye gute CSD ni iki muri make CSD ni igihingwa mu kugihinga mbona igisana ntabwo kigoranye ntabwo kigoranye ari ubirebye gutyo ubundi mu busanzwe ubundi iyo kizamuka gutya kiba kimeze nk'igicumucumu ubundi ugasanga kimeze iyo kizamutse kigiyeho hejuru kiba cyenda kumera nk'umwenya yego cyangwa ni igishokoro cyangwa se igishokoro inyabarasanya inyabarasanya yego niyo zina nari mbuze CSD ni iki nyine uretse kuva mu miterere y'igihingwa
nimbuto zikoreshwa iki se no buvuzi se ni nimbuto zimeze gutego uburyo cese di rero ubundi umumaro wayo yego ni nk'umuti ikora mu buryo bubiri ushobora kuyikoresha mu buryo bw'umuti ushobora no kuyikoresha mu buryo bw'intungamubiri yego ubwo n'abantu bazakurikirana neza bakareba ntabwo tugiye kuganira ku kamaro kacu cyane cyane nyirizina abo bikagira gusa ngo dusobanure n'abatabizi abo tujya tuganire ku gihingwa nyirizina bwacyo ubyo gihingwa ubyo gikurikiranwa amatsiko ashire ku bahinzi chia seed ni igihingwa cyatangiye ryari ni igihingwa ngengabukungu ariko cyatangiye ryari cyane hano mu Rwanda iwacu kugira ngo gitangire kuza cyane cyane ndavuga muri iki cyanya muri iki cyanya haje mu 2018 2018 twatangiye tuza dukora utudemo yego dukora demo hara kuri damu ubwo demo ni nk'uturima shuri yego twarabikoze tumaze kubikora turahinga turatera tumaze gutera ziramera tubona igihingwa hano muri 2022 kirahishimira cyahera mbere duhereza n'abaturage imbuto imbuto nyiha buri muntu tukajya tumuherezaho kurushi kurushi baragenda baratera bateye zirera tubagira inama uko zihingwa uko ziterwa ni mu byeseko kirera tubona kireze yego keze 2018 barasarura izo nizo company irazibagurira 2019 season ya mbere barongera n'undi company iraza izana imbuto ihereza nanone abahinzi bahano muri ngoma 2022 nubwo barahinga season ya mbere zirera tongera tubagurira kugeza kuri ubu ngubu 2021 nanubu ngubu abahinzi baracyakishimiye ku rwego rushimishije yego chia seed ni igihingwa giteye gute ku kijyanye n'ubutaka ni igihingwa kiba mu misozi miremire ni igihingwa gihingwa mu gishanga ubutaka buseseka urusakabuye ni igihingwa kimeze gute ku kijyanye n'aho gihingwa ubundi chia seed ntagikunda mu gishanga nta nubwo ikunda wenda amabuye mu misozi aho bikunda ahantu hari ubutaka ubutaka buseseka ubutaka burimo agacanga gakeya cyangwa se urusekabuye yego bivuga ngo ahantu none ahantu chia seed yanga ni ubutaka bw'ibumba cyangwa se umucanga gusa aho ngaho ntagihishimira hanyuma ubutaka butegurwa buti fate tujye ndu muhinzi mushya nje gutangira guhinga iki gihingwa ntegura ubutaka gute mba nsabwa iki iki muhinzi asabwa kugira ngo chia seed yishimire ubutaka iyo ari ubutaka buraho ngo butaranahinga mu hawe na gatoya umuntu arahinga icyo bita kubika yego kubika kurima yubika yego kurima yubika nyuma yaho ukazategura ubutaka none ni ugusanza icyo bita gusanza ugasanza ubutaka bukaba bwiza bugatungana noneho iyo umaze gusanza umuntu akurikizaho guca ikeseko icyo twita ibyeseko uca ikeseko gitoya kitari kinini cyane noneho umaze kugica kugira ngo ubwo tugeze mu rwego rwo gutera ni nk'icyobo yego niwe duca icyobo gitoya cyane kimeze nk'ikigori ariko kitari kinini noneho tumaze guca icyobo dufata nanone ifumbire y'imborera yego tugashyira muri cya cyobo kubera iki tutashyiramo imvaruganda imvaruganda kubera bya ntabwo imvaruganda yemewe yego kubera yuko ku isoko ntabwo bisaba imvaruganda yego ibitewe n'isoko kampani ifite ni igihingwa gisabwa ko kijyanwa hanze hataragiyemo imvaruganda yego ubwo karagaciyemo hanyuma iyo umaze gufata iyo mborera na cyacyo wagiciye iyo umaze gufata imborera ushyira mu cyobo hanyuma wowe ushyiraho ifumbire mu cyobo ugafata igitaka ukarenzaho ku buryo icyobo gisigara gishashe yego iyo kimaze gusigara gishashe nk'uko nguko impamvu gisigara gishashe ni iki ni ukugira ngo imvura nigwa itaza kurekamo
ataza kureka muri cyacyo iyo maze gusibanganya gucya hejuru y'ifumbire ufata none imbuto ukanyanyagizaho itute dukira cyane unyanyagizaho hejuru warangiza ukigena nta kibazo umaze gutera niki kiba gikurikiraho ku muhinzi uhita wuhiraho ngaho ntikene amazi ubwo tuhita tunabijyanirana ni igihingwa gishobora guterwa ahantu haba amazi menshi hari izuba ryinshi ubundi iyo igihe cy'izuba turuhira mbere y'uko wenda urabona igihe cy'izuba cyangwa cy'ukwezi kwa gatandatu kwa munani ushobora kubanza kuhira ubutaka yego ukuhira umurima wose none ukaza n'undi kwa kundi ukabanza guca ibyose ko ugatera none wamara gutera buri nimugoroba ukuhira ubwo ni igihe cy'izuba yego mu gitondo hataracya ukuhira nimugoroba nabwo ukuhira imbuto zirera yego iyo zimaze gukura zitangira kuva mu butaka nibura ziba zimaze nk'igihe kingana iki kugira ngo ubone zatangiye kuva mu butaka ubwo kuri wa wundi utabimenyereye hari umuntu ushobora gutera kuko ni igihingwa gishya abikoze bwa mbere akaba yakubita wenda iminsi itatu cyangwa ine akabona ntiziza akavuga ati bya bintu zarapfuye nibura zikurikiranye neza iminsi zagombye kuba zatangiye kuzamuka ryari mu gihe cy'izuba kubera ko ari amazi y'umuhirano iyo umaze kuhira ubutaka ukazitera muri bwa butaka butose wamara gutera nimugoroba ukaza kongera ukuhira nivuga mu minsi ubu nibura itandatu igihe inuza imbuto ziba zitangiye kuzamuka yego mu gihe cy'imvura ubwo bishobora kuza mbere mu gihe cy'imvura ni iminsi ine yego iminsi ine rwose ziba zitangiye kuzamukayo hanyuma iyo zatangiye kuva mu butaka zazamutse twabonye mu myobo harimo imbuto nyinshi kubera ko ari nyinshi mu myobo bisaba gutera nyinshi tumenyere nko ku bigori usanga mu myobo hajyamo ibigori bibiri ariko hano ndabona haza amari nyinshi ni ukubera iki urabona kubera ko ari utubuto dutoya ushobora kwerekera umuhinzi nkamubwira ngo afate gutya n'intoki ebyiri nkamubwira ngo afate nibura nk'eshanu ashyire mu cyobo ariko kubera ko ashobora gufata atya agafata nk'icumi cyangwa dutandatu akanyanyagizamo twese turamera ariko ikigenderwa ni ugusigamo nibura uragenda ukazicira za zindi zirimo kubera ko utaziciye ziraryana nta n'umusaruro zitanga umuntu arazicira agasigamo ebyiri cyangwa eshatu utangira kuzicira zigeze ku gihe kingana iki zimaze nk'igihe kingana iki mu byumweru bibiri yego mu byumweru bibiri rwose utangira kuzicira nk'ibihingwa bindi tumenyereye ibigori ibishyimbo se amashaza ibihingwa bitandukanye hari igihe usanga wamaze gutera igihe cyo kubagara wenda ubagaza ifumbire cyangwa se nimba zatangiye no kugira uburwayi ukaba watera imiti kuri cya acide ho biteye gute kubagaza ifumbire wayibagaza ariko nanone ari imborera watangira kubagaza ushobora kugira utya ugafata wenda nk'ishingwe hari imborera iba yarumye neza ari ishingwe noneho ukagenda unyanyagiza mu murima cyangwa se kuba ushoboye akagenda ashyira kuri cya cyobo aho ahari urubuto noneho ya mvura yagwa iyo iguye igenda igwa kuri ya fumbire igashoka mu mizi y'igihingwa yego iki gihingwa se ko numva ntakigereranya na koruta cyangwa ibuye ry'agaciro nkurikije uko nabyumvise ni igihingwa kitagoye kugihinga kitanasaba ibintu byinshi kidasaba ifumbire mvaruganda ntabwo gisaba byinshi iki gihingwa nagereranya n'ikirombe kuri njye ubwo cyerera igihe kingana iki kugira nibura wa muhinzi atangire kuvuga ngo arakora ku mafaranga kuko ni igihingwa ngengabukungu ntabwo ari igihingwa ngandurarugo cyerera igihe kingana cyerera amezi atatu nk'uko nakubwira urumva mu byumweru iyo tumaze kukicira kiba gitangiye kuzamuka no kwishima mu kwezi kumwe kiba gitangiye kuzana ihundo kiba cyarashamitse gitangiye kuzana amahundo mu mezi abiri imvura yaguye ukabagara
warateye neza n'ifumbire nta kindi bisaba imvura ari igihe cy'imvura nta kindi bisaba nta n'ubwo wakuri bw'umuhira rwose oya uratera zikera ugasarura ugafata ku mafaranga ugafata ku mafaranga cyose isoko ryawe rirahari se kuko nk'urugero umuhinzi ashobora guhinga akavuga ati igihingwa ni cyiza wenda ntikinagoye ariko akumva wenda nta mafaranga kigira mu isoko ryawe wenda riragoye isoko riraboneka ry'ibi bihingwa ku buryo ku muhinzi wagihinze koko aticuza umwanya yataye ntabwo bicuza kandi pe isoko ryo rirahari ntabwo ushidikanya isoko rimuvuga ku kampani Aken and Cleaners ari nayo itanga imbuto ku bahinzi kuba ari kuba bahaye imbuto baba bafitanye amasezerano na kampani kampani nayo igaruka ikongera ikagura umusaruro kuba ari kuba bafitanye amasezerano buri muhinzi uwo ari we wese wahinga chia seed afitanye amasezerano na kampani uwo ari we wese aragurirwa zisarurwa gute chia seed urabona kwa kundi ko ziba zimeze nk'amahundo ya mahundo ajya azamutsemo ayo mahundo niyo dukata ushobora gufata ugakata n'akananjoro cyangwa akayuya ushobora se gufata icyuma ukagenda ugesa ugesa gutya ihundo ugesa ihundo kurindi ihundo kurindi nabwirwa n'iki ko chassis igeze icyo gusarurwa umusaruro ugeze igihe ibindi dushobora kumenya niba ari ibigori byumye niba ari ibishyimbo urabibona ko byatangiye kuma nabyo chia seed yubwirwa n'iki umuhinzi abwirwa n'iki ati igeze igihe cyo gusarurwa n'icyagoronome tumaze wenda kampani ahantu haba hari umuhinzi wese wa chia seed ufitanye amasezerano na kampani niwe muri ako gace muri iyo site imuhereza ishyirayo umuagoronome ureberera abahinzi buri gihingwa aho kigeze hose agomba kuhagera akabagira inama bitewe n'igikorwa kigiye kugerwaho niba ari kubagara urasohoka akabwita igihe cyo kubagara niba ari ukwicira urabwita igihe cyo kwicira cyageze niba ari igihe cyageze cyo gusarura ni ngombwa umuntu aba ahari umuagoronome wa kampani aba akabagira inama uko basarura uko bahura uko bagosora uko bapakinga mifuka neza hatagiyemo n'umwanda kandi nanone kuko nabyo bikenera isuku chia seed ni igihingwa umuntu ashobora guhinga ngasarura rimwe cyangwa bishobora gutegereza hari ibihingwa bisarurwa inshuro nyinshi ugasaruraho icyumweru gitaho ukazagaruka ugasarura ikindi cyumweru ikindi gutyo chia seed yo bigenda bite kubera yuko zitumira icyarimwe mu murima ntabwo zimira icyarimwe ushobora gufata urugero nk'uvuga nka hegitari ubundi niyo mpamvu tubabwira ngo muzireke zume neza atari kwa kundi ko kumagara ushobora gucamo wenda zigahunguka iyo zimaze kuma neza ushobora nka hegitari ushobora kuyisarura wenda nk'icyumweru yego ubwo umurimo usarurwa rimwe kongera ugategura indi sezo cyangwa ushobora oya usarurwa rimwe hasigaye tugahinga tugategura indi sezoni yego ku kijyanye n'imbuto yego iki gihingwa ni igihingwa kitamenyerewe imbuto ziraboneka imbuto zirahari yego dusoza rero ubutumwa ugenera abahinzi cyane cyane abahinga iki gihingwa ndetse n'abandi bashobora kuba bashaka kugihinga ni ubuhe butumwa mu bagenera nabashishikariza kuza guhinga chia seed kuko chia seed babyumve nta igorana icya mbere nta burwayi nta muti nta fumbire mvaruganda ni imborera gusa niyo ntabwo iki gihingwa kiruhije rwose nabakangurira kuza bagahinga chia seed bakabona ku mafaranga